nongeye kuguha ikaze no gukomeza kuri iyi ndawu nziza ikaze ryoshye wibereye iwawe mu rugo mbaha ikaze njye nitwa Walida Nzayisenga. Icya mbere na mbere ukenera imbabura nyine ifite umuriro uhagije wo kugira ngo ukarangeho igitunguru cyawe, warangiza ugashyiraho isafuriya ku mbabura ndetse n'amavuta ahagije. Ni ukuvuga ngo iyo umuceri wahaye amavuta makeya nyine ntago uza gushya neza. Ikindi urategereza amavuta akamanza agashya, warangiza tukabona gushyiramo igitunguru cyinshi ku buryo bushoboka. Bino ni nk'ibitunguru hagati ya bitatu na bine, uko ni ibitunguru byinshi pe. Iyo umaze gushyiramo rero igitunguru cyawe, ugenda noneho ubona nyine ko ku ruhande kiri kugenda gitangira nk'aho cyatangiye gusa nk'aho kiri guhindura ibara, warangiza none ugatangira ukanyuzamo ikimamiyo cyawe nk'uko nguko nyine ndi kubigenza. Guys, we ukurikirane video yose umva iraza gusiga uzi guteka neza ipilawu umva y'abayisilamu. Ariko nyine uyumva muravuze ati umva nzaza ntekere ipilawu cyangwa se uzaze kunekera ipilawu, ntabwo mbizi ariko ni ukuri umva ukuntu ngiye kubigenza. Nawe ubikurikire, ndabizi neza, nizeye neza, nashidikanya ko nubigenza uko nabigenjeje umva nawe pilawu yawe izaza iryoshye nk'iyi ngiyi tugiye guteka. Igitunguru cyo rero ni ukugikaranga igihe kinini gihagije, ukagenda uhindura ugaragura. So guys rero mbasaba guys umuntu utari wakora subscribe guys ndabasabye, ni ukuri inshuti zanjye, ni ukuri mumbabarire mukore subscribe, ndabinginze mukore subscribe ubundi tube umuryango mugari. Uri kubona rero uko umuntu agenda agaragura kenshi igitunguru kigenda gihinduka shokola, urategereza rero cyose kigahinduka shokola neza neza. Ikindi noneho cyo nababwira nuko uyu muceri nyine kuwuteka bisaba kuza kuba ufite amazi ashyushye, nkuko nabibabwiye muri video ya mbere yabanje y'umuceri twe twatetse mbere ko ugomba guteka umuceri ufite amazi ashyushye. Niko rero n'uyu nguyu bigenda, kuko dukenera kongeramo amazi inshuro nyinshi pe. Niyo mpamvu rero uba ugomba kuba wayashyuhije ari ku ruhande ku buryo nyine wajya uhita uyabona ku buryo bworoshye, kuko ushobora kugenda ugasanga ibintu utetse byashiriye. Ahangaha noneho uri kubona ko igitunguru cyanjye umva cyabaye shokola neza, umva cyahiye pe, cyahiye hano neza. Noneho igitunguru cyanjye kibaye shokora, reka dushyiremo pavuro. Ni pavuro imwe nini niyo nashyizemo. Pavuro uyishyiramo nyine ubona ko igitunguru cyawe kimaze gushya, warangiza noneho nabwo ukongera ugakomeza ugakaranga. Mbese ni ukuvuga ngo hano gahunda ibihari ni uguteka nyine ukaranga ugaragura inshuro nyinshi umva udashobora no kubara pe, uragaragura cyane cyane cyane. Ikindi rero guys, niba hari video wifuza ko twazakora cyangwa se twakorana ya ubyandikaho ngaho muri comment, umva kuko comment zanyu mwese ndazisoma, umva yaba ari nziza yaba ari mbi mwese ari kuri mwese ndabashimira. Urumva nyine ntabwo wakora ibintu ku buryo nyine byaza biri perfect sample ku buryo buri muntu wese nyine byamunyura. Niyo mpamvu namwe mwandika ziriya komantari nyine namwe mba mbashimira. Ahangaha rero turategereza
izi pavuro zacu nazo zimanze zimere nk'aho zihiye. Niturangiza turagenda twongeramo amazi make make kubera umuriro tuba dufite ni umuriro mwinshi, kandi uretse igitunguru kigakomeza kigashirira umva cyaza kurura mu biryo. Niyo mpamvu rero ushyiramo aka utuzi dukeya, warangiza noneho ukajya ukomeza ukagaragura ukagaragura inshuro nyinshi kuko umva uzi zishoboka. Yes. Noneho rero ahangaha uri kubona ko pavu ziri kugenda zishya nazo nyine, uri kubona ko nazo ziri kugenda zikubitwa n'umwuka, nazo zikarushaho kugenda zoroha nyine, ntago zikimeze nkuko zari zimeze mu kanya. Uri kubona ngaho ko nyine zahindutse, zanahinduye ibara, mbese nazo ziri mu rugendo rwo kugira zibe zaba zihiye. Rero icyo nababwiraga, nari ndi kubabwira nyine umuntu icyo yifuza akitubwire tuzagitekera hamwe muri comment, abantu bifuza ko tuzabatumira bakadutekera nabo. Umva wabugenzeye ariko muri ino minsi gaye, umva mfite abantu basabye ko nazabazana kuri W250 Rwanda bakadutekera, so ni ukugenda nyine tubyigaho bazareba nyine ukuntu nyine bajya bazaho neza. Urabona rero ahangaha ni ukongeramo andi mazi kuna, mbese ni ukuvuga wongeramo amazi ari uko uri kubona igitunguru cyawe gitangiye gukanyarara cyangwa se uri kubona gishaka gushirira. Uri kubona rero ahangaho kubera kugaragura cyane turongeramo amazi igitunguru cyanjye cyahiye cyahiye pe kuri uru rwego. Igitunguru cyawe nikimara gushya gutya wagiye wongeramo nyine utuzi duke uzageraho nyine ubone nawe cyabaye gutya. Ahangaha ni igitunguru na pavuro gusa, nta kindi kintu nari nashyiramo, kandi nshuti yanjye ubiteka igihe kinini kugira ngo nyine bishye neza bize kuguhereza ipilawu iryoshye. Nizere ko icyo ngicyo nyine cyo biri mu bintu uhise umenya bwa mbere. Iyo igitunguru cyacu kimaze gushya dushyiramo pilawu masala. Pilawu masala nanze kuvuga ngo reka pime ku tuyiko, ariko iyo uzumva nyine wowe iguhagije ariko atari nyinshi cyane. Urabona njyewe reba nko netse ntago ari kenshi, kandi umva ngiye guteka nyine n'umuceri ntago ari mwinshi cyane, ariko ni na mwinshi umuceri ushobora kurya abantu bagera muri barindwi. Urumva nawo ntago aba ari mukeya, ariko ufite nk'abashyitsi nyine benshi nka kariya kose wagakoresha cyangwa tubiri byaterwa n'abantu ugiye gutekera uburyo bangana. Ngira akoresheje hagati y'ibiyiko bibiri n'ibiyiko bitatu binini, ariko nabyo nyine tuyigaraguremo twongeramo n'utuzi dukeya. Umva noneho yongeye mu tuzi dukeya umaze gushyiramo pilawu masala, umva irahumura. We n'umuntu uri ku muhanda ahita avuga ati ba baturanyi bacu baratetse kabisa. So turakomeza nyine tugaragure dukaranga ikirungo, umva hano ikirungo ntihatari kiba kiri guhumura. Mu birungo rero bindi byo turakenera ikirungo cyitwa motarde, turakenera ikiyiko kimwe kituzuye neza. Ikindi nakubwira umva ntabwo umuceri ukenera ibirungo byinshi cyane, ahubwo umuceri ukenera ibirungo bihiye. Ushobora no guteka ibirungo bikeya ukabihisha neza ipilawu yawe ikaza iryoshye no kurusha umva umuntu watetse ibirungo byinshi. Niturangiza rero turahita dukenera ikindi kirungo kimwe cyitwa soya sosi dark. Turashyiramo ibiyiko bibiri, wowe nujya kugura uzababwire baguhereze soya sosi.
soya sauce dark niyo ibikora neza. Ahangaha rero ibirungo byanjye umva biri kugenda bijya ku musozo. Ikindi ntuzibagirwe gushyiramo tungurusumu, nshyizemo akayiko kamwe kuzuye neza, nayo noneho nayo tuyikarange. Ahangaha nutangira kunyuzamo ikimamiyo uzumva bisa nk'aho biri kugenda biri gufata ku safuriya. Uri kubona ko n'isafuriya yanjye nayo yatangiye gusa nyine nk'aho ishaka gucumba. Icyo dukora ni iki rero? Ni ugushyiramo amazi kwa kundi nabikubwiye, warangiza ugakomeza ukagaragura neza, ukagaragura nyine umva gake gake ariko kabikora inshuro nyinshi. Uri kubona ko ikirungo ahangaha noneho umva cyahiye, uri kukijyana nyine ukabona kiri kwijyana umva iwawe. Umuceri uraryoha koko, gusa nyine abantu benshi bari baransabye yino video ukuntu bateka ipilawu. Magi turashyiramo magi 5 mu muceri, uzihangane uko byagenda kose. Niyo zaba zarahenze uzashyiremo magi nyinshi, kuko magi zongera icyanga muri uno muceri tuba tugiye guteka. Ugasanga rero umva ibintu byabaye neza cyane, byabaye ubutamu. Iyo mvura rero ndikubwira mukurikirane ino video guhera itangiye kugeza irangiye, umva ni uko nyine step zose zose nta step rimwe nigeze ntaruka, kandi step zose ntago wazivugira rimwe icyarimwe zose. Ni ukuvuga ngo ukuntu uri kubona ndikongera amazi kenshi nuko iyi mbabura yanjye ifite umuriro mwinshi cyane. Ariko nawe nubwo yaba idafite umuriro mwinshi ntabwo byakuraho yuko ugenda wongeramo amazi make makeya, kugira ngo nyine ikirungo cyawe noneho gishye neza cyane. Yes, urabona nyine hano ikirungo guys cyahiye. Ni ugukomeza nyine ngaraguramo gutya kugira ngo nyine kidafata hasi kigahita gishirira. Mbega ikinyarwanda cyakina nti yo kigahita gishirira. Niyo mpamvu dukomeza kugenda tugaragura inshuro nyinshi cyane. Ikindi cyo nakubwira nuko ni byiza cyane guteka umuceri wogeje. Iyo utetse umuceri wogeje bituma umuceri nyine ufata isura y'ibyo wayihaye cyangwa se y'ibyo wawutetsemo, bigatuma noneho umuceri wawe nyine ukomeza kuza ufite n'akarangi keza n'agasura keza. Uyu nguyu n'umunyu nshyizemo, ariko noneho nimba uri kureba neza uri kubona ko isafuriya yanjye yashatse gushirira, kubera nyine nabaye ndikeye aho gushyiramo amazi kugira ngo ikirungo cyanjye gishye neza. Ariko reka dushyiremo andi make make kugira ngo noneho umva isafuriya yanjye nayo idashirira hakiri kare, kuko ubundi pilawu guys umva ikunda gushirira pe. Ahangaha ikirungo cyanjye cyahiye neza, urabibona. Urabona ko hano ikirungo cyanjye cyahiye neza, igisigaye noneho ni ugushyiramo amazi y'umuceri wacu tugiye guteka. Guys, niba guteka ipilawu byari byarakunaniye, nizere ko rwose uyu munsi mva guhera uyu munsi ugiye kuzajya ubyikorera. Njye ndi gushyiramo amazi menshi bitewe n'uko umuceri wanjye nawo ni mwinshi, niyo mpamvu uri kubona ndi gushyiramo amazi menshi. Noneho umuceri wanjye njyewe nari namaze kuwoza, nk'uko nyine mubizi ntabwo nateka umuceri udatoranyije cyangwa se utogeje, natetse udukombe 5. Ikindi mu pilawu
ntabwo nkunda njyewe kuza kujya nongeramo amazi. Ndihangana nkakora ibishoboka byose nkagereranya, niyo nongeyemo amazi nongeramo inshuro imwe cyangwa sinanongeremo, kuko iyo umuceri nk'uyu nguyu wongeyemo amazi ugenda wongeramo amazi kenshi, hari igihe cyo birangira utemye. Umva ukagutemana ukibaza, se Mana yanjye noneho byagenze ute koko? Niyo mpamvu rero njye ndihangana nkamenya neza ko umuceri ngiye guteka nyine utaraza gutema. Aha ngaha ndacyari gushyiramo umuceri, yesanga noneho urabona ko umuceri mbese ntabwo uba wawubona, ariko unyujijemo, oke, unyujijemo ikimamiyo gutya, urabona umuceri uri hafi, ntabwo uri kure, nuko nyine kamera iba itakwinjira mu mazi, ariko umuceri ntabwo hano uri kure cyane, ntabwo aha ngaha umuceri uba uri kure cyane. Nitarangiza dupfundikire, dutegereze iminota 15. Nyuma y'iminota 15 rero urabona aha ngaha umuceri wanjye wakamye wanumutse, ariko ntabwo wari washya neza. Yesi nyine bajya bakunda kuyita ngo ni agaceri kamwe kamwe, nyine ngo niko umeze, ntabwo wari washya neza. Iyo bigenze gutya rero hejuru urafata ugashyiraho agafuka keza, cyangwa se ugashyiraho aluminium. Njye rero nashyizeho agafuka kugira ngo noneho wumuke neza. Yesi urabona aha ngaha noneho wahiye, nawe uri kubibona neza, umva biri no kugaragara. Ba bantu bakunda ipilawu, hari umuntu ushobora kugira gutya akagira ngo nashyizemo na salisa disi akagira no, ntabwo guteka umuceri ari mpaka amasarisa, amatomati, umuceri uwukorera ikirungo cyawo nka kiriya twawukoreye ubundi guys, umuceri ukaza ari number one. Ikindi apana umuceri nyine watetemye, tujye kongera dupfundikire dushyizeho kagafuka kacu, niturangiza noneho hano umuceri wacu wahiye, voila, wahiye neza. Kagafuka urabona ko twagakuyeho, umuceri uracyashyushye, umva hano ibintu n'uburyohe, n'uburyohe cyane. Umva urabona ukuntu umuceri umeze, uroshye, umeze neza, noneho uranashyushye, tujye kwarurira mu kintu kinini kinini nyine, umva cya kindi nawe uzi ikinini. Niturangiza noneho tuyite tugenda ku meza, ariko urabona ukuntu umuceri usa neza, ukuntu umuceri wahiye neza bitagoranye, umva utanashiriye umuceri ubundi ikindi ni ukuwuteka ku kariro gakeya ubundi ugashya buhoro buhoro witonze. Urabona nyine ko ahangaha umva nanjye kabisa ni uko warura, umva ukimara agahinda noneho ukajya uvuga ati wi. Urabona nyine umuceri umeze neza, ntabwo watetemye, ntabwo wagize ute, umva hari ahantu ujya urya kurya umuceri ugasanga ni ibibazo gusa. Karibu ku meza rero, karibu ku meza, ubu ngubu umuceri wacu wabonetse, wahiye, uraryoshye, urasa neza, noneho wakubwira ukuntu urimo urahumura, umva ndabibatuye kabisa, mbatuye ibi biryo. Urabona hano umuceri umva ni ukwisavinga, ubundi noneho Imana igakora ibyayo. Karibu ku meza, ubundi noneho mbere ku kuntu bakanda umuceri, ariko urashyushye cyane. Karibu ku meza, mukarabe intoki. Urabona aha ngaha umuceri
wahiye umva urabona buravufata nyine ukawujyanira hamwe warangiza ukawukanda gutya ukarya nk'abasilamu. So guys, ndabashimiye rero aho muherereye hose, umuntu wese wakoze subscribe kuri W250 Rwanda, ni ukuri uri umuntu w'ingenzi, uri umuntu w'agaciro cyane ku muryango wanjye. Ndabashimiye rero nawe ugiye kuyikora muri aka kanya, nizera neza ko ntazabatenguha, Imana yo yonyine izabimfashamo, kuko mu by'ukuri ntago muzi urukundo mukunda uburyo rungana. Mujye mwihangana nanjye mumfashe, dukore subscribe ndetse na share. Bye bye.